Ngaho rero noneho turase ku ntego, noneho inkuru yawe umare n'amatsiko kabisa, kuko ndumva ndi gushyugumbwa cyane Musa. Yes. Asereka nkubaza. Ujya wumva ukeneye inkuru? Umva, kubera ko ngewe ndi kabara nkuru nanjye mba nkeneye abantu bambwira inkuru. Urumva uramfasha cyane. Nkubwira akantu maye. Hari inkuru ngufitiye. Inkuru nziza byatari kabisa. Imwe ya danje. Kandi nakubwiye ati reba muri quartier yawe. Kandi hari igiti, ngana abantu banyura, ngo ibiki n'ibiki. Ku muhanda kabisa. Ngayibaza ahantu hari igiti. Abantu benshi banyuraho. Igiti kimwe cy'inganzamarumbo, kimwe cyataye kabisa. Kimaze imyaka hafi nk'ijana 50, 120 gutya. Iki giti hari abantu batatu. Hari umugore, hari umugabo, hari n'umukobwa. Hari n'icyuki. Cyane. Cyane, okay. Noneho hari akantu gato ushaka kukubwira. Umugore wa mbere, wa mugore nakubwiye muri abantu batatu nyine. Umugore, umugabo n'icyuki. Cyangwa se umukobwa ukiri mutoya. Umwangavu. Akiri cool, akiri fresh. Aratambuka. Habanje umugore atambuka ku giti. Cya giti cya pome, ubyibuke? Igiti cya pome gifite imbuto zimeze neza. Kabisa. Cyatuvuga icyavoka. Zidapfa kwera ibyumba. Cyatuvuga igiti cyose cy'imbuto nawe uzi iwanyu. Icyavoka cyera ibyumba. Ibyumba n'ahantu hose. Ni igicumbi. Igicumbi, okay. Kabisa. Atambutse ku giti. Areba imbuto ziriho aravuga ati mbega imbuto nziza. Hano hari imbuto umuntu yarya akamera neza. Akoraho imbuto ebyiri aritahira. Agenda yirira. Yishimye. Ameze neza. Wow, yeah, okay. Noneho bwa kabiri haje kuza wa mugabo nakubwiraga. Umugabo umeze neza w'umukire. Nawe aratambura. Yari yambaye ya nkweto bita gute hariya za nkweto bajyana gusenga, abandi bajyana mu congo. Zimwe zisongoye imbere ukuntu wagira ngo sinzi. Na Bibiliya mu ntoki. Igitabo cy'indirimbo wenda. Yari afite akamashini. Yari ingagari. N'agatelefone ka smartphone. Aratambuka. Ntajya ubona ukuntu igiti cyera hari imizi iri munsi ikagenda igitema. Cya giti nyine kiba cyarakuze, cyarariye isi, cyaramaze imyaka. Imizi iramutega. Agenda kumbagara nyine. Abacuza ubwamene. Kumbagara. Yahise aramya Imana atabizi. Batanabyumva. Yarapfukamye aramya Imana atabizi. No, byagize. Yarasitaye gusa mane, babyita gusitara. Yarasitaye. Ahita atunganya igiti ngo igiti ishaka bazagikura. Abantu bashyira ibiti mu nzira ubundi. Ngo ibiti cyahere hano kiramuruta. Kinamurusha imyaka sha. Wasanga ari na sekuruza wagiteye atabizi. Arangije arataha. Ataha afite umunabi. Wasanga na smartphone yarayimennye. Natekereza nyereye ahantu. So ataburakaye. Yatahanye ishaza kabisa. Inyuma yaho nibwo haje kuzana no cyacyuki. Shadibu. Cyangwa ni Knowless wahaciye. Oya ni Shadibu. Yari afite stray bag kashi. Atwika. Stray bag murayizi. Azabaze Shadibu. Twatunda abakobwa bakunda. Mujye kuri Instagram ya Shadibu murebe. Murebe bag abariho. Nakumva ni stray bag. Bag, stray queen bag, everything though. Utuntu nk'utwo tuba turimo makeup ni iki byose. Ajyo narebyemo. Gisekeje. Shadibu yarahaciye. Yarahaca. Abona igiti gifite amashami ameze neza gike. Imbuto kabisa zimeze neza. Hari izuba ryatari ko Shadibu yanyuze ku manywa tu. Ari na hangover byaranashobokaga. Wasanga yari yaraye muri pull up.
wait. Shaddy-Boo urugero ni umukobwa uwo ari we wese mwiza wundi wirya wakirya cyangwa bamwe bumva ko ari abamishi kabisa wiyumva ako utijya uva wakumva nta n'undi wakumva ubuse ujye wiyumva nawe sikwere uniyumire ko nta wundi wakumva barananze ariko to barananze Shaddy-Boo ari ahantu yicara ahantu kuri cya giti nyine aho tumenye igiti dore akayaga dore ibintu bimeze neza amaze kugama neza arangije arataha. Iyi story dore ikintu igamije reba mu buzima bwawe see your life in your life hari ibintu biba bitagenda nga imagine uri kiriya giti wa mubyeyi wakunyuzeho mbere wa mugabo wakunyuzeho mbere afite akiryo akagusitaraho agatongana akakuvuma cyangwa se Shaddy-Boo akunyuzeho akakugera kumva aratuza akakotamo akazuba akakotamo nyine akumva ko akazuba kuri igicucu imvura cyangwa ibindi uwo mbwira uramutse icya giti bariya abantu bose bagufashe nabi uko batandukanye ninde ufite ikosa cyangwa se kuri abantu batatu bose bagiye bakubaraho ikosa ese ikosa ni iryawe ko umuntu yakubonye agasitara kandi imizi warayishinze kera ikosa ni iryawe ese ikosa ni iryawe ku buryo wenda umuntu aza gucaho imbuto uza rero igiti kiri ku umurima wenda cyangwa igiti cy'imbuto kiri hafi n'ibigo by'abana cyangwa za primary cyangwa ahantu hari abantu bakiri urubyiruko bakiri bato ntabwo kijya kera uzi impamvu gitera kigira imbuto nk'ibindi biti ni ukubera iki ni uko bagitera amabuye irya kwera bararimanura bivuze ngo nawe baragitungunuza impamvu akugendaho cyane wasanga ari uko wera imbuto zibaruta kuko ntabwo watera igiti amabuye kidafite imbuto waba ushaka gutera amabuye wowe nuko ugira ubwoba hari icyo wera hari icyo umaze hari ikintu umaze kuri ino sosiyete igiti cyera imbuto gihorana bariya bose bagutera ubwoba nabo bafite ubwoba nabo hari uzabatera ubwoba oya bo bafite ubwoba bwabo bubarimo niyo mpamvu baba bashaka ubumara ngo bagutere ubwoba oya babukuzanaho kandi wowe usanzwe utuje mu buzima uratuje hari akantu nyigishije nta kibazo ufite urizi ko umuntu utera ubwoba ari wowe ufite ubwoba burya ako umuntu yagutera ubwoba bw'ikintu we atazi ubundi agutera ubwoba kuko abufite arabufata akabugutera kuko ari wowe ubufite kandi ari ubufite niwe ubufite wantera ibuye utarifite ntibibaho nese uzanyaka ibuye ujye warintera wapi urantera ubwoba niho kuntera ibuye untera ibyo ufite kabisa biri ufite muri wowe ushaka kuba inyanduza uri nkande nko kunyanduza sida gabanya amafuti gabanya ibyawe jya mu bintu bikwinjiriza kabisa jyene ube wowe tukumenye nkawe ase reka nkwereke undi ubwo ufite bw'ibintu utinya bitabaye byo wabiki wabiki ese ngakira ube nk'abantu bakiri bose tuzi ubu se bo batumariye iki ko ari abakiri tubazi wowe se uzahindura ikintu umara gukira ngo tukumenye ko twiyemeraho banjye nzafasha abakene mani abakene abantu bose b'abakene babizi bazi imirimo yera ninkafata umuntu nzi wese ntabwo nzita ngo ni benshi na Kiramani ntarakena na Kiramani ntabwo arakena it was just black ugafata utamenya kuri hasi kandi ugahita uzareba no mu myaka 10 iri imbere ntuzamenye ngo nugafata tuzagakata komeza urabura abantu mwane kora show mwane hagarika sinagomba guhagarika sibyarangiye